Kandi yakinnye cyane cyane, yakiniye ikipe y'akagari ka Ishwa ndetse n'ikipe y'umurenge wa Nkombo. Mu kibuga ukimara kumubona cyangwa se akimara kugera ku mupira, uhita uzamuka ishusho ye, ukazagenda rwose ugahita wigera mu Burayi, ukaba warenze ibihugu byose, ukaba wageze mu Burayi, ugahita umubonamo ishusho icyamamare cyane cyane cy'umunyabrazil cyamenyekanye ku izina rya Neymar Junior dos Santos. Ngayo nguko. Icyo gihe rero abari mu kibuga bahita babona ko ngaho ari Neymar waje aho ngaho. Tubona ese uyu muntu ni wa wundi tureba mu Burayi? Ese niwe turi kureba? Uyu musore kandi bake cyane badatinya kuvuga ko asa n'icyamamare cyane cyane ari we Junior dos Santos. Si ibyo gusa kandi, ahubwo byabaye n'ikimenyetso ko impano idasanzwe yayigize umwuga, yagize aho imuvana n'aho imugeza. Amakipe mu burengerazuba bw'u Rwanda, cyane cyane mu karere ka Nyamasheke, ni mu ntara y'Uburengerazuba, iyo yamenyaga ko azahura n'ikipe y'umurenge wa Nkombo, izina Neymar ryahitaga rikangura imitima y'abafana. Byari nk'aho bagiye guhura na Neymar ubwe, ntabwo bisanzwe. Icyo gihe abafana ba ntibamwitaga gusa umukinnyi, ahubwo baramuririmbaga izina, ku buryo umukino agitangira, umukino ugitangira, wumvaga abafana bafite icyizere cy'uko ikipe yabo iri buze kubigenza, iri buze kubigenza neza, cyangwa se iri buze kwegukana igikombe, cyangwa iri buze kwegukana intsinzi mu biganza by'uyu mugabo ufite impano idasanzwe. Ikindi kandi, ntabwo twakwibagirwa ikipe ya Tiger FC Ishwa, aho Neymar yabaye umusemburo wo kuzana abafana benshi batandukanye, ndetse n'abadiaspora bacu bagiye bavuga izina rye nk'igihangange cy'ikirwa cyacu. Ibyo niba ubihakana cyangwa ubishidikanyaho, uzabibaze Patrick Monaco, Ashiraf Aroni, Edimo De Brown, Nzenge Dembele, Mukristo Manzi, Babalao Harikane Asensio, ndetse na mwene wabo Neymar witwa Asante wamenyekanye ku izina rya Kazola. Ariko se koko Neymar ni ruhago gusa? Oya rwose. Yigeze kutubwira ko akunda ruhago kurusha ibindi byose, ariko nanone ngo ku mwanya wa kabiri hakaza umuziki, cyane cyane indirimbo za gospel. Kandi koko nibyo, kuko Neymar avuka mu muryango mwiza ukijijwe, ubaha Imana kandi usenga. Si umukinnyi gusa, ahubwo ni umuririmbyi mwiza. Ese wari ubizi ko ari umuririmbyi mwiza uririmba muri ADEPR Inkombo, mu itorero rya Ishwa, aho barizwa muri korali y'abakozi n'abanyeshuri, korali iri kumenywa na benshi, korali iri gukundwa na benshi, korali y'urubyiruko, korali nziza cyane irimo abagabo beza cyane n'ababyeyi? Umwe n'umwe mu basitari Neymar nawe akaba aririmba muri iyo korali. Ubuzima bw'urukundo.